Wowe n'umusore w'imbwa hano, bite byawe wowe? Ko mbona uri kureba nkaho hari ikintu ushaka kumbwira. Ubu ngo ntabwo ngukimoka. Usigaye uvuga. Avuga twumve. Ubu ngo ntabwo ngukimoka. Usigaye uvuga. Avuga twumve. Vuga se niba koko uri umusore w'imbwa, niba utari inyana y'imbwa. Wajya ngo urebye abantu ngo ubona ngo ari bo mbwa. Ngaho ndabura ukuntu abantu ari bo mbwa, nawe ukaba umuntu. Ubwo tukibera imbwa. Ariko ngo uri umwizerwa cyane. Ariko abantu babaye babi. Eh? Wabimenye ute? Gupfa kwikiriza uko wiboneye. Wazinze akarizo. Vuga se nyine cyangwa ntabwo uvuga wabeshyaga. Nuko. Reka nawe. Eh? Komeza uvuge twumve. Reka genda. Ngo byarakubabaje man. Ko abantu bakwimye amazi yo kunywa barayamena. Nicyo cyakubabaje. Reka nawe. Sha pole kabisa. Pole. Humura irebera imbwa ntihumbye izakurebera. Izakurinda bisi. Sibyo? Gabanya umuhari kandi nawe. Daki, urumva imbwa imihari zifitiye abantu nkawe nk'umuraperi ni iki wazisubiza mu by'ukuri? Bafite umwera mu kanwa n'imyate ku mitima. Imyate ku mutima yaje ite se man? Uri gusobanura iki ko numva ibintu uri kuvuga bikomeye? Barihebye, nta kintu na kimwe batinya. Ku buryo badatinya n'inzara se? Gusa Abashinwa bo n'imbwa barazirya, urabizi tu. Barwanira gushyira munsi cyabo n'uburiganya. Harya ya nkuru yo muri resitora byari ryari man? Ijoro rituje ingasambiriza igicuku. Nuko mugenda mushonje rero musaba ibyo kurya. Bacyaruza bagambanye birabarenga. Nuko bajya ishyamba. Ariko se uyu muziki urabona bimeze bite kutawukora? Urabona ubuhanga uhagaze bimeze bite? Uru rugendo twatangiye ko mbona rugoye. Nawe se warabibonye mwana wa mama? Duhirwa kenshi n'abakaturengeye ngo tubameviye dukonjike paritire. Ubu se uzemera kuva ku bintu man? Abadage baguca intege kweri? Sabigera bibagoye tubanzira tuzi. Ni ugusenga cyane kabisa. Nubwo bwose batareka kutwivangira game. Ese baba bafatanyije nande? Cya kidemu. Uravuga ikihe kidemo? Kimeze gute? Cyubatse inyuma no mu gihagararo. Ko numva usumbirijwe mwa? Ubwo uzagishobora? Isugi mu mutwe kireba ngo cyane ari. Oh, ko numva ari nyirabirahunga. Agenda nka spy mu isi kirumira hatatu. Icyo cyanakwica kabisa. N'imbwa zarahabye Daki, jya utinya. Sinkutinya niwe tunyisundike. Ngaho. None se kurakaye bigenze bite? Kakanyinya kawe karyarya niko nashaka. Ariko se man, waretse kunserereza? Niba narikukiye amenyo, ibyo ngibyo birakureba. Yes, mwakwigeta nizeye kuzazuka.